ari byemezo byo kunangira umutima no kwihagararaho atitaye ku ngaruka byagira ku buzima bwabo yarayoboye. Mu kiganiro umurage n'amateka cyanone turagaruka ku ntambara zikurikiranyije Saddam yashoyemo abanya Iraq ku mpamvu zidasobanutse zigamije gusa kwigwizaho ubutaka n'ubutunzi buri munsi y'ubutaka ariko hamwe na hamwe akirengagiza amategeko mpuzamahanga. Nitwa Tresor Pierre Chanel Ndayisenga ngo haye ikaze. Kuva ku ya kabiri Kanama umwaka w'1997 kugera 17 Mutarama 1991 hafi amezi atanu n'igice y'intambara ikomeye hagati y'igihugu cy'igihangage Iraq n'agahugu gato kari mu majyepfo ya Iraq kitwa Kuwait. N'imirwano yakurikiranye Iraq kugeza ubu. Iyi ntambara yatumye Iraq iba ikivumbe kugeza ubwo iba mu bihugu byafatiwe ibihano bikakaye ndetse bikanamara igihe kinini mu mateka. Iki gihugu cyaje no gusenyuka bikomeye kisize ibyemezo byafashwe n'umugabo umwe rukumbi wari ufite inyota yo gukuza iki gihugu cyari cyarasigaye gisa naho aricyo kigihangage mu byabarizwaga mu bwami bunini bw'Abarabu bwa Ottoman bumaze imyaka itari myinshi cyane burangiye. Mu kiganiro cya none turagaruka ku ntambara isa n'urwiyenzo rweruye rwa Iraq no gushaka kwigwizaho umutungo kamere wa petrole yo mu majyepfo yayo mu gihugu gitoya cyane cya Kuwait. Iraq yari yarananiwe kwakira ko ubutaka bwahoze ari ubwayo bwavamo igihugu kwacyo kikigenga ndetse kikanabishongoraho kubera umutungo kamere watumaga ubuzima bugaragara nk'aho ari bwiza cyane muri Kuwait ugereranyije n'ubuzima bwo muri Iraq. Abongereza bahaye Kuwait ubwigenge banayemerera kwiyomora kuri Iraq mu mwaka w'1928. Iraq ntiyigeze inyurwa no kwamburwa agace gakungahaye kuri petrole ndetse kuva icyo gihe ikibazo cy'imipaka y'ibyo bihugu byombi cyabaye ingorabahizi biri no muri bimwe mu byatumye nyuma y'imyaka isaga 80 bibaye abanya Iraq batera akagahugu gato k'abasirikari 15,000 gusa. Nyamara iyi siyo ntambara yonyine Iraq yari igiye kurwana mu kigobe cya Perse ahahoze ubwami bwa kera bw'abaperesi mu cyahoze ari Mesopotamia ya kera. Iyi nyota yo kurwanira ubutunzi bwa petrole yo munsi y'ubutaka bwa Kuwait yaje nyuma y'imyaka 2 yonyine Iraq ivuye mu yindi ntambara n'umuturanyi wayo Iran. Iyi ntambara yashyamiranyije Iraq na Iran bayitaziraga intambara ya mbere yo mu kigobe cya Perse. Iyi ntambara nayo yaturutse ku bushyamirane bushingiye ku kurwanira ubutaka buri hagati y'ibi bihugu byombi. Yabaye intambara idasanzwe yaguyemo abagera kuri miliyoni abandi ibihumbi by'amajana barakomereka bikomeye ndetse n'ibihumbi by'imfungwa byose mu myaka 8. Iraq niyo yashoje iyo ntambara nyuma yo gushotorana kwa hato na hato kw'ingabo z'ibihugu byombi ku mipaka yabihuzaga. Uku gushotorana ngo kwari kumaze amezi makeya maze Saddam aratungurana afata umwanzuro wo gutera igihugu cya Iran byeruye. Amahanga yarabibonaga ko nta mpamvu yumvikana Iraq yari ifite yo gutera Iran ariko yararebereye kubw'inyungu icyo gihe amahanga yari afite muri Iraq. Uretse abanya Iran, Saddam Hussein muri iyi ntambara yicishije ibyuka bihumanya abakurude bari batuye muri Iraq ibintu imiryango mpuzamahanga yamushinje ibirebera no mu ndorerwamo ya jenoside yibasiriye abakurude. Ubu bwicanyi ngo bwabaye hagati y'amezi y'ukwa kabiri n'ukwa cyenda mu mwaka w'1988 maze abaturage b'abakurude babaga muri Iraq bagera ku 180,000 bahasiga ubuzima bose. Amashusho ateye imbabazi y'abagore n'abana batoya batewe ibyuka bihumanya yanyanyagiye ku mateleviziyo atandukanye harimo nayo mu bihugu by'Uburayi no muri Amerika. Nyamara nta gihugu na kimwe icyo gihe kigeze kivuga kuri Iraq ngo kigaragaze ko haribo gukoreshwa ibisasu ibintu binyuranyije n'amasezerano yasinyiwe i Geneve mu mwaka w'1925 yabuzaga ikoreshwa ry'ibisasu bihumanya cyangwa se ibyuka bihumanya ibyo aribyo byose. Impamvu nuko ibyo bihugu byose byakoranaga na Iraq ubucuruzi bw'ibikomoka kuri petrole ndetse bikaba ari nabyo byateraga inkunga zitandukanye iki gihugu mu ntambara yagishamiranyaga na Iran. Bimwe mu bihugu byo mu burasirazuba ntibinahakana urwo ruhare rwabyo bivuga ko byagombaga gufasha Saddam kurinda no guteza imbere igihugu cye. Uyu ni Laurent Dumas wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubufaransa mu myaka za 1990 na 1991. Business is business, les Américains. C'est vrai que tout le monde. Ubucuruzi ni ubucuruzi nk'uko babivuga. Nibyo koko abantu bose bakoranaga na Iraq ubucuruzi twe tukaza imbere ntibyari byaratangiye muri za 90. Ubufatanye hagati y'Ubufaransa na Iraq ni ibintu byo muri za 70 na 80. Uko Saddam yatezaga imbere igihugu agakora ishoramari akora intambara tuzi neza ko zari zifite impamvu zo kurinda ubusugire ibihugu byo mu Burayi twamubonaga nk'umuntu twakorana neza.
qui aux yeux de certains avaient des justifications contre l'intégrisme, il apparaissait comme quelqu'un de fréquentable pour le monde occidental. Uretse impfu z'abakurde n'abandi banyayirake bari baguye muri iyi ntambara, Irak yari yanatakaje ibikorwa remezo bitabarika. Ibitaro bigera ku 128 byasenywe, amashuri n'ibindi bikorwa remezo byose byahindutse umuyonga. Muri rusange, Irak yarangije iyi ntambara na Iran ari yisa n'itsinze kubera imbaraga nyinshi yashyizemo mu bitwaro n'imbunda ziremereye, ariko bishyira mu myanya y'imbere ku isi mu bihugu byari bifite umwenda uremereye. Nyuma y'iyo myaka 8 y'uburibwe mu gihugu, Saddam Hussein yasezeranyije abanya-Iraq igihe cy'uburumbuke n'iterambere ry'igihugu, nyamara ako gahenge yabasezeranyije ntikamaze kabiri. Guteza imbere igihugu cyari kimaze gusenywa n'intambara no guhera ku gusana ibyangijwe n'intambara y'imyaka 8 cyangwa bikunda byasabaga amafaranga atari makeya mu gihugu cyari gifite imyenda hirya no hino ku isi. Saddam wari ufite imyumvire y'uko atagombaga kwishyura imyenda yari yarahawe n'ibihugu bituranye na Irak, ngo kuko nawe yabarindaga inkubiri y'ukwaguka kwa Iran, yumvaga ngo atagomba kubishyura rwose, ahubwo atangira gusaba n'andi madeni yo kubaka Irak. Mu rugendo rwo kwiyegereza ibihugu byagombaga kumufasha kuzanzamura Irak, Saddam yagiye i Maka gukora amasengesho yo gushimira Imana ko yatsinze Iran, ariko anafite gahunda yo gusura umwami wa Arabia Saudite, umwami Fahad. Mu rugendo rw'umwami Fahad muri Irak, aje kwishyura Saddam, yamuzaniye impano zikomeye zirimo imbunda ya Kalashnikov ikoze mu izahabu, anamubwira ko Arabia Saudite ikuyeho umwenda yari yarahaye Irak mu ntambara, banasinyana amasezerano yo kubahana bakabana mu mahoro asesuye. Nyamara kuba Arabia Saudite yarasoneye Irak umwenda wayo, ntibyari bivuze ko umwenda wa Irak wari urangiye, kuko umwenda wayo wose wanganaga na miliyari 40 z'amadolari ya Amerika. Ibyo gusonera Irak umwenda wayo hari ibihugu bitabikozwaga. Igihugu gito cyane cyo mu majyepfo ya Irak, Kuwait, cyo cyanze gusonera Irak umwenda yari igifitiye, kugeza igihe ngo Irak nayo yagombaga kwemera no kubaha imipaka ya Kuwait yashyizweho, ikanemerwa n'Abongereza bari barakoronije aka gace ndetse n'umuryango w'abibumbye. Irak icyo gihe yari itsimbaraye cyane ku birwa bibiri birimo Walban ndetse n'icyitwa Bobian bibarizwa mu butaka bwa Kuwait, nyamara Irak ikavuga ko ngo byari ibyayo, Abanya-Kuwait barabyanze baranangira. Irak yari imaze igihe ishyigikiwe n'ibihugu by'Uburayi na Amerika, nyamara ngo umwuka mubi Saddam Hussein yaratangiye kuzana mu gace ko mu burasirazuba rwo hagati warutangiye gutera impungenge ibihugu by'ibihangage byakoranaga nayo ubucuruzi. Irak ngo yongeye kwegeranya ibitwaro bya rutura, Saddam Hussein atangira ngo kuvuga ko yasiba Israel ku ikarita y'isi hageze igikorwa cyo guhungabanya umutekano muri Irak kiba. Uyu mugabo mu nama yahuzaga ibihugu by'ubumwe bw'Abarabu yabereye i Baghdad mu murwa mukuru wa Irak, Saddam ngo yibasiriye ibihugu byari biri gukora ibyo we yitaga kwitambika ubukungu bwa Irak, ahanini binyuze ngo mu kugabanya igiciro cy'ingunguru ya peteroli, bityo bigatesha isoko. Peteroli yacukurwaga muri Irak, nubwo muri iyo nama atavugaga amazina y'ibyo bihugu abari baraho, ngo bahitaga bumva ko ariko wete Saddam yashakaga kuvuga. Iyi nama yashakaga kwiga ku buryo bwo guteza imbere ubumwe bw'Abarabu, nyamara bimwe mu bihugu by'Abarabu byarayisibye nkana, bisa naho byari bizi neza ko Saddam yari amaranye iminsi umugambi ndakuka wo kwinjira muri Kuwait. Saddam yashinjaga Kuwait kumanura ibiciro bya peteroli gakabya, bigatuma peteroli yayo ariyo yonyine igurwa, ngo bikica isoko rya Irak n'ibindi bihugu by'Abarabu bicukura peteroli, kandi Irak yo ari no mu gihe cyo gushaka amafaranga bikomeye, cyane ko yashakaga kugerageza kwikura mu myenda yayo no kubaka igihugu ubundi bushya. Gasan Salame ni impuguke mu bya politiki. Abantu bose batekereje ko ikibazo cyari ukurenza urugero rwagenwe mu gucukura peteroli. Niyo mpamvu Abanya-Kuwaiti ku ya 27 Nyakanga, iminsi 5 mbere y'uko baterwa, igihe Abanya-Irak icyo gihe bari bashyikiye n'Abanya-Iran, bashoboye gushyira igiciro cy'ingunguru ya peteroli ku madorari 21. Abanya-Kuwaiti baketse ku icyo kibazo gikemutse. Irak yari yasabye ko peteroli yose yo mu bihugu by'Abarabu yagurishwa ku madorari 21 ku ngunguru imwe, maze inama yabereye i Geneve irabyemeza bundu. Icyo gihe Abanya-Irak bari baratangiye gusatira umupaka wa Kuwait bitwaje ibibunda biremereye n'ibifaru by'intambara, nyamara nubwo igiciro cya peteroli cyongerewe nk'uko Irak yabishakaga, ntabwo Hussein yigeze abwira ingabo ze zari ku mupaka wa Kuwait ngo zisubire inyuma zijye mu birindiro byazo. Nyuma y'intambara yashyamiranyaga Iran na Irak, ibihugu byombi byari byariyunze ku buryo Saddam, umwe mu bo yiyambaje ngo bamufashe muri iyi ntambara nshya yari agiyemo, harimo perezida wa Iran witwaga Rafsanjani. Ku ya 30 Nyakanga mwaka 1990, uwo munsi CIA, ibiro by'ubutasi by'Abanyamerika, byatangaje ko hari 100,000 by'ingabo z'Abanya-Irak byagendaga byegera umupaka wa Kuwait nk'uko satelite zabo zabyerekanaga.
nyamara iki gihe ngo abanyakoweti ntacyo bari bazi na kimwe. Ikindi kandi ngo akagahugu gatoya kari gafite ibitwaro biremereye n'ikoranabuhanga rigezweho mu bya gisirikare, ariko ikibazo kikaba abasirikare bakeya 15,000 byonyine. Gusa uko byabera kose bagombaga kwihagararaho bagahangana n'ibihumbi 100. Nubwo abasirikare b'abanyakoweti batari biteguye, ariko bamwe mu bakuru babo bari bazi ko hari gahunda y'uko Iraq yatera igihe cyari cyo cyose, biturutse ku myanzuro Iraq yari yatangiye gufata yerekana ko nta mahoro namba hagati y'ibihugu byombi. Mbere gato y'uko Iraq izana ingabo zayo muri Kuwait, ibihugu byombi byari byateraniye imbere y'umwami wa Arabia Saudite Fahd, maze Iraq yongera kwibutsa ko ishaka ko Kuwait iyisubiza ibirwa bibiri biri hagati y'ibi bihugu byombi, ndetse ikanayisonera umwenda wayo Kuwait yari yarayihaye mu ntambara ya Iran. Ibaze nawe gutegeka umuntu kwa gusonera umwenda wawe. Ibyo byose Kuwait yihagazeho ivuga ko bidashoboka namba, byatumye abayobozi ba Kuwait ubwo basubiraga iwabo Saddam ahita afunga imipaka hagati y'ibihugu byombi. Uku kunangira kw'abanyakuwait ariko ngo kwari gufitanye isano n'ibyifuzo by'ibihugu by'ibihangage birimo Amerika, ngo yabuzaga Kuwait kuva ku izima ngo itange ibirwa byayo bibiri bikungahaye kuri peteroli inibagirwa umwenda yari yarahaye Saddam. Abanyamerika bizezaga Kuwait ko bazayifasha igihe cyose Iraq yaba yambutse umupaka ikabatera. Mbere y'ibyo ariko Abanyamerika bari bafitanye umubano mwiza na Saddam Hussein, bakoranaga iby'ubucuruzi bwa peteroli. Nyamara kuva yatangira kuvuga ko yasiba Isirayeli ku ikarita y'isi, Abanyamerika bari bafitanye umubano wihariye n'abajya Isirayeli batangiye kubona Saddam nk'uteye ikibazo kuri bo ubwabo. Ngo byaba ari nayo mpamvu baba barateze Iraq umutego wo gutuma itera Kuwait amahanga yose arebera. Ibi ngo hari n'inyandiko zibigaragaza zerekana ko itumanaho hagati ya Amerika na Kuwait ryari ryaratangiye mu myaka 1989 na 1990 mbere y'uko Iraq itera Kuwait. Abanyamerika basabaga Kuwait kwihagararaho. Tubifite igihamya ubu binyuze mu biganiro abanya Iraq batangaje hagati ya Kuwait na Leta Zunze za Amerika, kandi byatangiye imbere y'umwaka w'1990. Ku ruhande rwa Iraq, Abanyamerika ntacyo bashakaga kuvuga ku bushyamirane Iraq yashyiragamo imbaraga yibasira Kuwait. Ibi byagaragajwe n'impungenge Saddam yagize mbere yo gutera Kuwait, maze atumaho ambasaderi wa Amerika i Baghdad. Yashakaga kubaza icyo Amerika itekereza ku ntambara Iraq yari igiye gushora muri Kuwait. Ambasaderi wa Amerika i Baghdad, Pegras P, yabwiye Saddam ko Amerika ititaye ku ntambara za Iraq na Kuwait. Byasaga no kubwira abanya-Iraq ko gutera Kuwait nta kibazo byagira ku mubano Iraq yari ifitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi uyu mudamu yanasabwe kubisobanura mu Nteko Ishinga Amategeko muri Amerika. Inteko ngo ntiyumvaga neza ukuntu uyu mudamu ngo yaba yarabaye nk'ugaragaza ko Amerika ishyigikiye intambara, ubwo yabwiraga Saddam ko Amerika ntacyo yavuga ku by'intambara za Iraq. Nibyo, iyo ntero narayivuze, ariko nongeye ko dusaba cyane ibihugu byombi gukemura ibibazo byabo mu nzira z'amahoro, maze ambwira ko azabikora. Nubwo ariko Inteko Ishinga Amategeko ya Amerika yasabaga ibisobanuro kuri ibyo, Leta ya Washington bisa naho yari ifite inyungu mu gutuma intambara irota, kuko Kuwait nta kindi cyari kuyibuza gukora iby'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Abarabu wayisabaga. Ikindi kandi ibihugu by'Abarabu bizi kuri Amerika nuko ngo iyo ugiye gukora ikintu Amerika idashaka ishyiraho ibihano uzahura nabyo nuramuka ukomeje gahunda yawe. Nyamara ngo ku ntambara ya Iraq muri Kuwait, Abanyamerika ntacyo bigeze babwira Iraq cyari kuyibaho nk'ingaruka. Sid Ahmed yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri Algeria mu gihe cy'intambara ya Kuwait. Les Américains, quand ils voient quelque chose arriver et qu'ils ne veulent pas que ça arrive. Iyo Abanyamerika babonye ikintu kigiye kuba kandi batagishaka, bakubwira ko nukora iki bagukorera iki. Ils l'ont bien dit après. Barabivuze nyuma bati nimutera Arabia Saudite tuzabyivangamo. Ils sont bien intervenus. Baranigaragaje mu kurokora Kuwait. None kuki babikoze nyuma? Kubera iki batari babwiye abanya-Iraq imbere? Hari impamvu ebyiri zishoboka. Wenda ntibari bazi ko Iraq izatera, ariko icyo ntigishoboka. Cyangwa bakaba bari babizi bakabireka bikaba. Abanya-Iraq baguye mu rushijo, ariko bibwiraga ko niba Amerika ntacyo ibabuza ubwo yabibashyigikiye, maze
kuya kabiri Kanama mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo icyenda binjiza ingabo zabo muri Kuwaiti ku mugaragaro. Iraq yari ifite inyota yo kwikubira ubutunzi kamere bwatumaga Kuwaiti ibaho neza, ubuzima buri hejuru cyane y'ubw'Abanya-Iraq. Mu gutera Kuwaiti, Iraq yari igiye kugenzura 20% by'isoko ya petroli yose mu isi gihuse cyane i New York ku cyicaro gikuru cya ONU. Akanama k'umutekano mu muryango w'abibumbye kahise gafata icyemezo cyo kwihaniza Iraq, basohora amatangazo asaba Iraq guhita ikura vuba ingabo zayo muri Kuwaiti. Abarusiya nabo bahise barekeraho ibikorwa byo guhaza Baghdad ku ntwaro. Misiri n'ibindi bihugu byinshi by'Abarabu nabyo byamaganye icyo gitero. Umuryango w'ibihugu by'Uburayi nawo ntiwatinze kwamagana Iraq. Nicyo gikorwa cyo kwangiza amasezerano mpuzamahanga cyari kibaye gikomeye kuva intambara ya kabiri y'isi yarangira. Ibi ntibyahagurukije ibihugu by'Abarabu gusa, ahubwo n'umuryango w'abibumbye wahise utangira inama z'urudaca zo gufatira Iraq ibihano cyangwa se embargo niba idakuye ingabo zayo muri Kuwaiti. Ibihugu bitandukanye bigize akanama k'umutekano muri Loni byagaragazaga ubushake bwo gukoresha imbaraga za gisirikare mu gukura ingabo za Saddam muri Kuwaiti, ariko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika George Bush ntagira icyo atangaza. Icyo gihe mu mpera z'umwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo icyenda, ubwo Margaret Thatcher wari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza yari muri Amerika, yatangaje ko isi itazihanganira ibikorwa bya Iraq kandi ko ibyemezo by'umuryango w'abibumbye bitazatinda gushyirwa mu bikorwa. Bush wahoze afasha Iraq mu kwiyubaka mu bya gisirikare ntibyamworoheraga guhita agaragaza uko yumva iki kibazo n'aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihagaze, cyane ko bari baranze kugira icyo babwira Saddam ubwo yabasabaga igitekerezo cyabo ku gikorwa cyo gutera Kuwaiti. Abanyamerika batangiye gushyira igitutu kuri Bush banagarura ibyo mu ntambara yo muri Vietnam yahitanye Abanyamerika benshi ikanasebye iki gihugu cy'igihangage, byose bakabigereka kuri Bush na presidence bayishinja kutamenya gufata ibyemezo bikwiye mu gihe gikwiye. George Bush yageze ahafata umwanzuro wo kohereza ingabo mu gihugu cya Arabia Saudite cyari hafi ya Iraq na Kuwaiti. Abafaransa n'Abongereza nabo bahise bamanura ingabo zabo muri ubu butayu. Ibihugu byagombaga kuvanga ingabo zo guhangana na Saddam byari 29 byose hamwe. Izi ngabo z'amahanga zagiye muri Arabia Saudite nk'ubufasha umwami wa Arabia Saudite yari yatumyeho nyuma yo kwerekwa ibimenyetso ko satelite zafotoye ingabo za Iraq zisatira Kuwaiti ariko n'izindi zigasatira imipaka ya Arabia Saudite. Ibi umwami Fahd yari yarabifashe nk'ikibazo gikomeye cyatumye atumaho ubufasha mu by'umutekano. CIA yari yumvishije umwami Fahd ko nyuma ya Kuwaiti Iraq izahita itera igihugu cye. Ubumwe bw'abasoviyete bwari bukiyobowe na Gorbachev nyuma y'intambara y'isi ya kabiri. Ubufaransa n'Ubushinwa biri mu bihugu byasinye amasezerano yo guhangana na Iraq, ariko ntibyahita byemeza ko hakwiye gukoreshwa imbaraga za gisirikare. Impamvu abasoviyete batakozwaga ibyo gukoresha imbaraga za gisirikare nuko ngo i Moscow bari barambiwe intambara zitabafitiye inyungu nk'iyo bari bararwanye muri Afghanistan, bagaheraho bavuga ko Saddam akwiye kubanza kuganirizwa yananirana hakanga gukura ingabo ze muri Kuwaiti bakabona kumumbishaho amasasu. Uyu ni Yuri Vorontov wari uhagarariye ubumwe bw'abasoviyete mu muryango w'abibumbye. L'Union soviétique n'a pas participé aux opérations militaires pour des raisons. Aba soviyete ntitwatanzwe kuri impamvu zumvikana. Hari hashize umwaka umwe gusa tuvuye muri Afghanistan, tumaze gusoza intambara itoroshye kandi itari ngombwa. Rero abaturage b'abasoviyete barebaga nabi ikintu cyose cyajyana ingabo zabo mu mirwano yo kuri impaka yabo. Très hostile à toute forme de participation loin des frontières de l'Union soviétique. Iraq ngo yatunguwe n'uko abasoviyete bahoze bakorana nayo batari bakiyiri inyuma mu gikorwa cyo gutera Kuwaiti. Abafaransa bo bari bafitanye ubucuruzi bwiza na Iraq ku buryo byabagoye kurwanya Iraq. Ubushinwa bwo bwari bwifashe ubwo ibihugu bigize akanama k'umutekano byatoreraga gutera Saddam. Kuva Iraq yakwinjiza ingabo zayo muri Kuwaiti, Saddam yatangiye ibikorwa by'urwiyerurutso. Ku ya cumi Kanama mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo icyenda mu nama ihuza ibihugu by'Abarabu yabereye i Cairo, Saddam Hussein yahamagariye abandi bakuru b'ibihugu by'Abayisilamu gufatanya mu ntambara we yitaga iy'Imana cyangwa se intambara ntagatifu yo guhashya ingabo z'abakafiri b'abanyamahanga bari baje ku butaka bw'Abayisilamu muri Arabia Saudite. Saddam yavugaga ko ingabo z'Abanyamerika, Abongereza n'Abafaransa zigomba gusubira iwabo. Nyamara bimwe mu bihugu by'Abarabu nka Siriya na Misiri ndetse n'ibindi biri mu kigobe cya Perse byabanje gusaba Saddam gukura abantu be muri Kuwaiti, bakabona kumvikana nawe ibyo kurwanya abasirikare bo mu burengerazuba n'abo mu Burayi. Misiri yo yunze mu ry'umwami Fahd ivuga ko bikwiye ko hitabazwa ingabo z'amahanga. Byanatumye Amerika nyuma y'agahe gato ikuraho umwenda Misiri yari yifitiye. Saddam abonye ko byari bikomeye kwiyegereza ibihugu byo mu kigobe cya Perse ngo bimushyigikire
yatangiye gukora ibikorwa yatekerezaga ko byamugarurira icyizere ku ruhando mpuzamahanga nko kurekura imfungwa z'abanyamahanga zari zifungiwe muri Iraq no muri Kuwait akaziha ubwisanzure. Yanatangiye kuvuga ko niba umuryango w'abibumbye ushishikajwe n'ikibazo cya Kuwait ugomba kubanza ugakemura n'ibindi bibazo byari byugarije uburasirazuba bwo hagati bwose nk'intambara zo muri Palestine na Israel. Ibi byamufashije gutuma abaturage batari bakeya muri Iraq no muri Palestine batangira kwigaragambya bavuga ko ONI ari umuryango uvuga gusa ntukore ngo niyo ukoze ngo ukora ku nyungu runaka z'ibihugu bikomeye. Iki gitutu cya Saddam n'abaturage be cyari kiyunze ku baturage bo muri Palestine nabo bavugaga ko umuryango w'abibumbye ugenda biguru ntege mu gukemura ibibazo hagati yabo n'abayahudi. Byanatumye umuryango w'abibumbye uterana kugira ngo wige ku byo Saddam n'abaturage bo muri Palestine basabaga ngo barebe ko byashyirwa mu bikorwa. Ibihugu bitandukanye birimo Ubufaransa na Amerika bose basabye Saddam ko yabanza agakora iby'ingenzi agakura ingabo ze muri Kuwait ndetse akibagirwa umugambi wo kongera komeka Kuwait kuri Iraq maze ibyo muri Palestine bakazabirebera hamwe. Ariko ikibazo cya mbere kibanje gukemuka, uyu ni Perezida Bush wavugaga asa n'ubwira ibindi bihugu byose by'Abarabu kutivanga mu makimbirane ya Palestine na Israel ko icyo ari ikibazo kigomba nanone gukemurwa kwacyo kitavanzwe n'icya Iraq. Binyuze mu gukura ingabo za Iraq muri Kuwait nizera ko haba amahirwe kuri Iraq ndetse na Kuwait yo kurangiza amakimbirane yabo ku buryo burambye. Byanafasha ibihugu byo mu kigobe cya Perse gutuza ibihugu byose n'abaturage bo muri ako gace bakarangiza ibibazo bishyamiranya Abarabu n'Abanyayisiraeli. Uretse Amerika, abasoviyete nabo bohereje intumwa yihariye ya Gorbachev yitwa Primakov kuvugana na Saddam Hussein ngo yumve ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavugaga. Nyuma y'ibiganiro Saddam yagiranye na Primakov yemeje ko azakura ingabo ze muri Kuwait ariko abanza gusaba ko yakwizezwa ko ibyo nibirangira bigomba gukurikirwa no kurangiza ikibazo cyari kibangamiye mugenzi we Yasser Arafat wa Palestine. Yavugaga intambara yashyambiranyaga Palestine na Israel. Primakov avuye muri Iraq yabanje kunyura i Washington guhura na Bush nyamara abajijwe n'abanyamakuru ibyo Saddam yari yatangaje uyu yarifashe. No message from Saddam. Nta butumwa bwa Saddam ufite wo gusinda intumwa ye. Abarusiya banohereje intumwa yindi mu ibanga kubwira Saddam ko Abanyamerika biteguye kumushozaho intambara ikaze niba atavanye ingabo muri Kuwait ndetse banabwizeza ko aramutse azikuyeyo Abarusiya bamurinda ibitero bindi aho byaturuka hose ndetse ko yazanakomeza ibiganiro binyuze mu nzira nziza bisaba gusubirana ibirwa bibiri bya Kuwait nk'uko yabyifuzaga. Aho kugira ngo Saddam akure ingabo ze muri Kuwait mu kwa cumi mwaka w'1990 yagiye muri Kuwait gusura ingabo ze no kuzitera ingabo mu bitugu byerekanye ko nta gahunda namba Hussein yari afite yo gukura ingabo muri iki gihugu. Ni nabwo hatangiye kumvikana inkuru z'ubutasi bwa CIA ko Saddam yazamuraga intugu kubera ko ngo yari azi ko mu nganda ze imirimo yo kurema intwaro zirimbura imbaga yari igeze kure. Mu kwa cumi na kumwe Bush yafashe umwanzuro wo gukuba kabiri ingabo za Amerika zari zikambitse mu butayu bwo mu kigobe ariko nta bwiriza zirahabwa ryo kwataka Saddam muri Kuwait. Mu byumweru bikurikiyeho abasirikari ba Amerika bagombaga kuva ku 200,000 bakagera byibuze ku 400,000. Icyo gihe amezi yari abaye atatu Iraq isabwe ku mugaragaro gukura ingabo muri Kuwait nyamara ntacyo yibwira ku bigendanye no kubishyira mu bikorwa. ONI yatangiye gushyiraho amatariki ntarengwa bigomba kuba byakozwe bitaba ibyo ibihano byari bikarishye byari byarashyizweho bigatangira gushyirwa mu bikorwa. Ku ya 29 z'ukwa 11 nibwo hongeye kuba amatora mu kanama k'umutekano ka ONI ngo bemeze umuti w'ikibazo burundu kuko Saddam yari amaze kunanirana. Mu bihugu bigize aka kanama bigera kuri 15 ubwiganze bwemeje ko Iraq nirenza ku ya 15 z'ukwezi kwa mbere mwaka w'1991 ingabo zivanze zizahita zihabwa itegeko ryo kuyicana nk'umuriro. Nubwo Moscow yo itari ishyigikiye gukoresha imbaraga za gisirikare yageze aho nayo irabyemeza nyuma yo kubona ko inama bagiriye Saddam yasirengagije burundu. Ubushinwa bwo bwakomeje kwifata Cuba na Yemen bo batora ko batashyigikiye icyemezo cyo kurwanya Iraq. Ibi byanagize ingaruka kuri Yemen nk'igihugu gikennye cyahabwaga imfashanyo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika maze Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangira guhagarika iyo mfashanyo. Bush nyuma yaho yakoze igisa n'igitangaza asaba Iraq ko bagirana ibiganiro mbere y'uko ultimatum cyangwa se tariki ntarengwa igera.
Nyuma y'ibyo, Iraq yakoze igikorwa cyagaragazaga gucururuka buhoro buhoro aho yari ku imfungwa zose z'abanyamerika zari zarafatiwe muri Iraq. Habura iminsi itatu yonyine umunyamabanga w'umuryango w'abibumbye ubwe Davier Perez de Cuellar nawe yagiye muri Iraq kubonana na Saddam. Nubwo bitari ubwa mbere bagiye kubonana, uyu munyamabanga w'umuryango w'abibumbye ngo yamaze amasaha atari make yategereje ko Saddam amubonera kanya. Kimwe mu bibazo twaganiriyeho na Saddam Hussein nubwo nabonye we ntacyo bimubwiye nuko ingabo z'ibihugu zishyize hamwe zari zishishikajwe no kubona umuti wihuse mu burasirazuba bwo hagati batarinze kurwana. Ariko nabonye Saddam nta gaciro yabihaye. Hussein n'a pas attaché une grande importance à cet élément-là qui faisait partie de ce petit paquet de concessions. Et nous avons eu un dialogue. Twagiranye ikiganiro kigufi hafi no kubura icyo tuvuga. Yamperekeje mu kinyabupfura angejeje ku muryango ati nimugira ibindi bitekerezo nyakubahwa sekereteri muzagaruke tuvugane. Nta hantu matarigeze yarageze niyo mutekereza yarategereje mu by'ukuri. Ubwo haburaga umunsi umwe ngo itariki ntarengwa igere, amahanga yose yiyumvishaga ko Saddam yari afite gahunda y'ibanga yagombaga gukora kugira ngo yirinde intambara kandi asigarane byibuze tumwe mu duce twa Kuwait. Kugeza ku ya 14 Mutarama nijoro, imiryango mpuzamahanga n'inzego z'ubutasi zavugaga ko nta kimenyetso na kimwe gitanga icyizere cy'uko Saddam azahindura ibitekerezo. Bari babwiye ingabo zihuje ngo zibe zikomeje kwifata kugeza igihe itariki nyirizina ntarengwa izabigeze. Bidatinze irituma tumu yarageze ndetse iranarenga nta kintu kibaye haba ku ruhande rwa Saddam ndetse no ku ruhande rw'umuryango w'abibumbye n'akanama gashinzwe umutekano. Nyamara iyo Saddam yigira inama byibuze yo gukura igice kimwe cy'ingabo muri Kuwait ngo byari kugora ingabo zishyize hamwe gushoza intambara muri iki gihugu cya Kuwait kubera ibirwa bibiri byonyine by'agahugu gato nka Kuwait. Nyamara Saddam yanangiye umutima kuko n'ubusanzwe ngo yarangwaga no gufata ibyemezo ndakuka nk'uko Gaham Salam umusesenguzi wa politiki yo muri Iraq abitangaza. Ukuvuga ko Saddam Hussein dès le 2 août et jusqu'à sa défaite à Kuwait a toujours pensé que il fallait conserver. Ntekereza ko Saddam Hussein kuva ku ya kabiri z'ukwa munani kugeza atsinzwe muri Kuwait yatekereza ko kuva muri Kuwait nk'umuntu ukanzwe n'ingabo z'Abanyamerika cyaba ari igisebo ku gihugu cye. Était de nature à ébranler son régime en Irak. Et que finalement il avait le choix entre une défaite militaire agomba kuba yarahisemo gutsindwa byibuze arwanya cyangwa ubutegetsi bwe bukarangira. Iyo akoresha ibitwaro bihumanya ntiyari kubabarirwa. Iyo yiyambaza ibyihebe ntabwo byari gufatwa nabi. Rero yakoresha intwaro zose yari afite ariko zitatuma ashinjwa kwangiza amategeko y'intambara. Nyuma y'umunsi umwe warenze ku itariki ntarengwa igihe cyarageze ingabo zihabwa itegeko ryo gusakirana n'ibihumbi by'ingabo za Saddam Hussein muri Kuwait. Intambara yayogoje ikigobe cya Perse muri Kuwait yakurikiranwaga ku mashene atandukanye ya televiziyo. Ibihumbi birenga ijana by'ingabo za Iraq byahasize ubuzima mu gihe gito n'abagera kuri 500 bo mu ngabo zishyize hamwe nabo bahasiga ubuzima. Abanya-Iraq batahasize ubuzima bakubiswe inshuro basubizwa iwabo muri Iraq, abandi barafatwa bagirwa imbohe muri Kuwait. Ntiwavuga ko Iraq yarwanye kuko ngo yakubiswe nk'umwana uhanwa n'umubyeyi. Nyamara igitangaje ni uburyo na nyuma y'imyaka icumi intambara yo muri Kuwait irangiye, ambargo cyangwa se ibihano byari byarafatiwe Iraq n'umukuru w'icyo gihugu Saddam Hussein byose byari bikiriho. Ibi abasesenguzi bakomeje kubihuza n'uburyo ngo Abanyamerika batabujije Iraq gutera Kuwait ahubwo bagasa n'abayitera ingabo mu bitugu bagategereza ko ibanza kugera ku butaka bwa Kuwait kugira ngo bayikubite batayibabariye. Bifatwa nk'umutego bayiteze babizi kandi babishaka. Niba ari byo kubera iki baba barabikoze? Kuri ubu Saddam yabaye amateka. Ariko niki cyatumye Abanya-Iraq barekeraho kwizera Saddam wahoze ababereye umuyobozi ukomeye mu myaka isaga 30? Iherezo rigayitse ry'umuyobozi wari igihangage nka Saddam ryo risobanuye iki? Nibyo tuzakurikira mu kiganiro Umurage n'Amateka ubutaha.